Haleluya. Reka dushime Imana cyane kuri aya manywa y'umunsi mwiza, umunsi w'isabato, umunsi ufite icyo uvuze gikomeye kuri twebwe, kandi umunsi Imana itwibutse ibintu bikomeye yadukoreye muri ubu buzima, ndetse nubwo nibyo yifuza kudukorera mu buzima bw'ahazaza. Imana ihabwe icyubahiro. Kuri aya manywa rero ndanabashuhuje mu izina rya Yesu, mbifuriza isabato nziza. Nkuko babibabwiye, nitwa Nzaramba Emmanuel, ndi umwizera mu itorero rya Nyabisindu. Nejejwe no kuba hano kandi nshimira Imana kuko ariyo ubwo yabishatse, kuko itabihagaritse kandi yari bifitiye ubushobozi. Ibyo mbifata nk'ikimenyetso cy'uko Imana yabyemeye kandi ikabishyiraho ikimenyetso. Mu mwanya rero ngiye kumara mutoya mvuga ijambo ry'Imana, reka mpumbeke amaso yanjye namwe mbasabe kwicisha bugufi mu mitima maze dusenge. Uri Imana nziza, uri Imana y'igitinyiro, abamarayika bipfuka mu maso bakubarara imbere yawe ngo bakuramye, kandi natwe turi imbere yawe twicishije bugufi mu mitima, turagusabye ngo utwakire. Impamvu iyo ari yo yose, yaba ikomoka kuri twebwe cyangwa kuri Satani yatera Imana kutatwishimira, ikurweho. Ahubwo umwanya mwiza w'ingenzi tugezemo, umuntu wese umumenera ibanga ry'icyo yakora ngo azahabwe ubugingo. Uturinde ko ibyiza twakoze twazabisoresha kubura aho tugana, ahubwo inzira zikigendwa ibintu bigishoboka. Umuntu wese umubwirire mu mutima we icyo umushakaho, kandi amatwi yacu yumva nabi akumvirana, turagusabye ngo yatere kumva, maze twumvise ibyaduhesha ubugingo kandi tukabigenderamo, ukatugwizamo abakizwa, ukatugabanyamo abarimbuka, maze dushime izina ryawe. Mu mitima yacu rero duciye bugufi, kandi umwanya ugukwiriye turawuguhaye, utugenze nk'uko ushaka, tubisabye mu izina rya Yesu. Amena. Isomo ngiye kuvugana namwe ni ririya badusomeye mu isomo ry'urufunguzo, niryo tugiye kureba neza icyo rivuga. Icyo nzi gusa nababwira nuko ari rimwe mu masomo ari muri Mateyo 24, ahavuga ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu. Ariko ubu bwo tugiye kureba icyigisho gifite umutwe uvuga ngo ikimenyetso simusiga. Ibimenyetso bishobora kuba byinshi, hari n'ibyo Yesu yagiye avuga akavuga ati ibyo ngibyo imperuka izaba itaragera. Ariko kiriya kimenyetso twasomye cyo kiravuga ngo nuko nimubona ibyo bintu bibaye byose muzamenye yuko ari hafi, ndetse ageze ku rugi. Iyo umuntu ageze ku rugi aza, mpamya yuko rwose aba yaje ageze aho agomba kugera. Ni nayo mpamvu tukita ikimenyetso simusiga. Niryo somo rero tugiye kureba neza kandi tugiye gusesengura ngo umuntu wese aryumve mu gaciro karyo kandi uburemere bwaryo aburihe, kugira ngo twe kuryumva gusa ahubwo rihinduke ubuzima bwacu, kandi ridutere kumenya ko isi igeze ku musozo, ngo niba twumva kwitegura bitureba, twitegure bigishoboka, tuzagira amaherezo meza. Reka mbanze ndisubiremo maze tuze turebe neza icyo rivuga. Murebere ni Mateyo 24 umurongo wa 32, turasoma n'umurongo wa 33. Murebere ku mutini niwo cyitegererezo. Ishami ryawo iyo ritoshye ibibabi bikamera, mumenya yuko igihe cy'impeshyi kiri bugufi. Nuko namwe nimubona ibyo byose muzamenye yuko ari hafi kandi ageze ku rugi. Ibintu tuzareba kugira ngo tumenye yuko uzageze hafi ntabwo ari kimwe, ahubwo ni bibiri. Ni ukureba niba ishami ry'umutini ryatoshye, kandi ni ukureba niba ibibabi byawo byameze. Kuko ibyo bintu bibiri nibimara gusohora, ishami ry'umutini rigatoha n'ibibabi byawo bikamera, uza azaba ageze ku rugi, azaba ageze hafi cyane agaruka. Umuntu wese agomba kugira umutini w'icyitegererezo areberaho, kugira ngo uza atazaza akamutungura. Ariko iyo dusomye Bibiliya zacu tugahera mu itangiriro tukagera mu byahishuwe, dusanga habamo imitini ibiri gusa, kandi muri iyo mitini ibiri habamo umutini umwe uvugwa n'iri somo w'icyitegererezo. Umutini wa mbere wanditse muri Mateyo 21. Tugiye kureba umutini w'icyitegererezo ngo hato tutazatungurwa, hato uzaza atazagera ku rugi tutabizi, hato tutazasanga ibyo twabwiye abandi natwe bidusohoreyeho, kubera ko twananiwe kurebera ku mutini kandi ariwo cyitegererezo.
Matayo gice cy'amakumyabiri na rimwe murongo wa cumi n'umunani haravuga ngo Yesu avuma igiti cyitwa umutini. Uyu ni wo mutini wa mbere wanditse muri Bibiliya. Iyo murebye ku mutwe w'iri somo mubona yuko uyu mutini unaboneka muri Mariko igice cya cumi na rimwe umurongo wa cumi na kabiri kugeza cumi na kane n'umurongo wa cumi n'icyenda kugeza makumyabiri na kane. Iyi mitini ibiri, uwo muri Mateyo n'uwo muri Mariko, ni umutini umwe. Icyakora mu iri somo bavuga yuko uwo mutini Yesu yawuvumye ukuma, ariko muri Mariko haravuga ngo ni uko bukeye abigishwa bahaciye babona wumye, babwira Yesu bati mbese waherekwa koko wuma. Ariko reka twumve amateka y'umutini wa mbere wanditse muri Bibiliya. Kandi muri Bibiliya kuva mu itangiro kugera mu byahishuwe habamo imitini ibiri gusa. Muri iyo mitini ibiri habamo umwe w'icyitegererezo wo kureba yuko ishami ryatoshye, wo kureba yuko ibibabi byameze, kuko ibyo bintu bibiri nibibaho uza azaba ageze ku rugi agaruka. Umurongo wa cumi n'umunani w'icyo gice cya makumyabiri na rimwe, bukeye bwaho mu gitondo kare asubira mu murwa arasonza, abona umutini iruhande rw'inzira arawegera, asanga utariho imbuto keretse ibibabi gusa, arawubwira ati ntukere imbuto iteka ryose. Muri ako kanya uruma. Uyu yaravumye uruma. Muri Mariko bavuga yuko abigishwa bahaciye bukeye basanga wumye. Umutini wa kabiri wanditse muri Luka igice cya cumi na gatatu, utandukanye n'uriya. Luka igice cya cumi na gatatu umurongo wa gatandatu bavuga umutini wa kabiri, kandi muri iyo mitini ibiri habamo umwe w'icyitegererezo. Umurongo wa gatandatu, umugani w'umutini warumbye. Iri somo ryo muri Luka nta handi hantu riboneka muri Bibiliya. Niyo usomye ku mutwe w'iri somo ubona yuko atari uriya mutini tumaze gusoma. Nta nubwo berekana ahandi hantu uyu mutini ushobora kuboneka muri Bibiliya, uyu mutini tugiye gusoma wanditse muri Luka gusa. Reka twumve ibyawe. Kandi abacira uyu mugani ati hariho umuntu wateye umutini mu ruzabibu rwe, bukeye araza gushakaho imbuto arazibura, abwira umuhinzi ati dore none uyu ni umwaka wa gatatu nza gushaka imbuto kuri uyu mutini sinzibone, uwuce. Urakomeza iki kunyunyuriza ubutaka? Nawe aramusubiza ati databuja, uwureke uyu mwaka nawo nkuhingire nkufumbire, ahari hanyuma wakwera imbuto, icyakora nutera uzawuce. Ngiyi mitini biba muri Bibiliya, kandi iyi mitini iteye ubwoba. Iyi mitini ifite ikintu kimwe ihuriyeho, ikaba ifite n'ikintu kimwe itandukaniyeho. Iyi mitini yose ntabwo yeze imbuto, ariko iyi mitini itandukaniye ku maherezo. Mu gihe umwe wari ubuze imbuto waravumwe uruma, ariko undi mutini umuhinzi yawusabiye imbabazi warihanganiwe. Umutini wavumwe ukuma uvuga ishyanga ry'Abayuda. Kumwa k'uyu mutini kwabaye muri mirongo itatu na kane, niho Yesu yawegereye. Uyu mutini wakundaga kugaragaza ibibabi ugashuka abantu yuko buriya ufite n'imbuto. Ni Yesu wenyine watahuye yuko ibyo bibabi ntacyo bishushanya, nawe byamusabye kuwegera, maze arawegera. Umutini ni igiti kitagaragaza imbuto, ahubwo abantu babwirwa n'uko umutini wumye kuko babonye ibibabi. Ibibabi uyu mutini wari ufite bivuga ibikorwa bigaragara inyuma, kuko iyo umuyuda nyawe yajyaga ari mu isoko isaha yo gusenga ikagera, yarapfukamaga agasenga, abantu bose bakabanza bagaceceka kagasenga. Uwo muyuda yagiraga uko yitanga rwose, yaba agiye gufasha umuntu akaba afite ihembe mu mufuka akabanza akarivuza, yabona abantu bose bahindukiye agafata n'ubufasha agafasha uwo agomba gufasha. Umuyuda nyawe yiyirizaga ubusa kabiri mu cyumweru nk'uko muzi umufarisayo yabivuze. Kandi umuyuda yatangaga kimwe mu icumi kugeza n'ubwo atanga ikisogi na nyirasogereza. Ariko Yesu yarebye niba ibyo bintu bifite urubuto byeraho ararubura. Iyo umuroma yabonaga umuyuda yaravugaga ati aba bantu si gusa bashobora kuba bazi Imana, abandi bose bari bazi ko iki giti gifite imbuto. Yesu niwe wavumbuye ko icyo giti kidafite imbuto, kandi nawe byamusabye kucyegera. Uyu mutini rero wumye muri mirongo itatu na kane ari ugereranywa n'ishyanga ry'Abayuda, ariwe imbabazi zavuyeho zigahindukira abanyamahanga. Ibyabo byararangiye, ariko hari umutini wa kabiri wihanganiwe uvuga bicaye mu iri teraniro. Abicaye mu iri teraniro bagirangwa n'umutini wihanganiwe. Uw'umuhinzi ahora asabira imbabazi,
akavuga ibyo agiye kongera kuwukorera ati wihanganira uyu mwaka nzongera nkuhingire kandi nzongera nkufumbire ahari nta wamenya uwo mutini ushobora kuzera uyu muhinzi ahagaze mu cyimbo cya Kristo niwe winginga Imana Data wa twese akavuga izina rya buri wese mu bicaye aha no mu bicaye ahandi akavuga ibintu agiye kumukorera nubwo ibyakozwe byari bihagije ko umutini wakagombye kuba wareze ariko aravuga tumva Data ihangane ngiye kuzakora ibi nibi umubwiriza azazaza ziremera kandi ibi ngibi bizakorwa abantu babireba nta wamenya ahari uyu mutini ushobora kuzera icyakora ibi bintu nibyongera gukorwa bikagaragara ko uyu mutini uteze uzawuce ntacyo uzabukimaze njya ngira ubwoba ku mutini wihanganiwe kuko iherezo ryawo niribi kurenza umutini wavumwe ukuma uyu mutini wihanganiwe ntabwo bibiliya igitanga igisubizo niba kwihanganirwa kwawo byaba byaratumye ushyira ukera nta nubwo bibiliya igitanga igisubizo nta rindi somo muri bibiliya rivuga amaherezo y'uyu mutini wihanganiwe nyuma yo kwihanganirwa impamvu nta maherezo y'umutini uvuga ni uko amaherezo njyewe nawe tuzayatanga uba amaherezo kuri uyu mutini wihanganiwe abaraha bazayatanga niba nyuma yo kongera guhingirwa no gufumbirwa uzera niba utazera nta wamenya ariko kuri bamwe imbabazi z'Imana zizabagirira umumaro kwihangana kw'Imana kuzabagirira umumaro uyu mute bandi uburyo Imana izakoresha ngo ibegure izaba nkiruhira ubusa izamba nka bya bindi bavuga ngo irimo iracirinjije amarenga imara amanonko ni hahandi bazabisoresha ko ibintu bizagenda nabi umutini wihanganiwe uvuga abanyamahanga natwe turimo kandi uyu mutini nawo ntabwo wigeze wera imbuto ibyakagombye kuwufasha ngo were imbuto byarabonetse ariko uwo mutini ntabwo urera imbuto kandi ibi bintu umuntu wese agomba kubitekerezaho kuko ikimenyetso kizaranga yuko Yesu agiye kugaruka nigiye muzabona ishami ry'umutini wumye umutini w'icyitegererezo muri aya masomo ni umutini wumye uvuga ishyanga ry'abayuda abo ubereye icyitegererezo ni umutini wihanganiwe ikimenyetso kimwe kizaranga ko Yesu agiye kugaruka nijye abantu bazabona abayuda bamwe bamwe batangiye kugaruka ku mukiza bakihana kwanga mesiya kwabo ibyo ngibyo uzabikurikirane kuri radiyo uzabyumve mu binyamakuru igihe uzabyumva uzamenye ko umwana w'Imana ageze ku rugi agaruka n'ikimenyetso cy'imperuka ntabwo igiti cyose kizongera gutoha ariko umunsi uzabona amashami y'igiti cyari cyarumye atangiye gutoha abayuda bamwe bamwe bakagaruka ku gakiza bagatangira kwihana imirimo yabo ipfuye bagatangira gusaba imbabazi igihe bapfushije ubusa uza azaba ageze ku rugi agaruka reka mbabaze ku byerekeranye n'igiti cyihanganiwe mbese ko ibinyejana bisimbura ibindi uyu munsi akaba ari ibimenyetso umuntu atiriwe areba mu mutima areba inyuma hagaragara yuko n'uyu munsi igiti cyihanganiwe kitari kera yuko n'uyu munsi imbuto zitaragaragara mbese iki giti cyihanganiwe amaherezo yacyo azaba yahe kiravuga ngo icyakora nuramuka uteze ntacyo uzaba utarawukoreye uzawuce uzawutsiratize ibyawo bizarangire muri bibiliya yo harimo isomo rivuga ngo nimurebere ku mutini niwo cyitegererezo umunsi muzabona ishami ryawo ryatoye umunsi muzabona ibibabi byawo byameze muzamenye yuko uzageze ku rugi mu gihe bibiliya ivuga umutini washatsweho imbuto ukavumwa ukuma ikavuga umutini washatsweho imbuto zikabura ukihanganirwa kubera ugereranywa n'umuhinzi niwe Yesu Kirisito mu gitabo mu rwandiko Petero yanditse bavuga ngo ntabwo Imana itinze isezerano ryayo nk'uko bamwe batekereza ko iritinza ahubwo itwihanganira idashaka kwajyana n'umugenzi ute ahubwo ishaka abantu benshi bishobotse babaye bose bakwihana bagahabwa ubugingo nubwo ibyo bintu bitazashoboka ngo abantu bose bihane bahabwa ubugingo ariko Imana yifuza kunyaga abantu benshi Satani nicyo gituma yongera igihe ikarinda umuntu ibizazane ngo irebe yuko kumurinda kwe byazamurindiriza kugeza ku munsi wo kwihana ariko Imana imera nk'irushywa n'ubusa irindira abantu ubusa bazasoza urugendo rwabo nabi ndifuza kubabwira itangazo rizasoza izi mbabazi Yesu asabira umuntu wese ni itangazo rizavugwa ku isi abafite mu mutwe horoshye hagahinduka basazi
iryo tangazo rizashira iherezo ku kintu cyose mu gihe Yesu asabira umuntu wese imbabazi mu gihe amwingingira amuvuze mu izina mu gihe avuga ibyo agiye kumukorera ibintu bigakuranwa abantu batabonye icyo bisobanuye ndagira ngo mbabwire ibintu bizasoza ibi bintu ni isomo ryanditse mu byahishuwe igice cya 22 ni itangazo riteye ubwoba igice cya 22 turasoma umurongo wa 10 dusome n'uwa 11 kandi arambwira ati amagambo y'ubuhanuzi bw'igihe gitabo ntuyazigame ngo uyagire ubwiru kuko igihe kiri bugufi ngo ukiranirwa agumye akiranirwe uwanduye mu mutima agumye yandure umukiranutsi agumye akiranuke uwera agumye yezwe iri tangazo rizavugirwa mu ijuru kandi rizavugwa ku isi hariho abantu bane banditse muri uyu murongo ndashaka gusoreza kugusobanurira aba bantu bane umuntu wese wavukiye mu iyi si mu muryango ukomeye cyangwa woroheje utaha mu nzu y'ivura ivunda abantu batazi n'utaha mu bitabashwa ukomeye cyane azaba afite umuntu yahagarara inyuma muri aba bantu bane banditse muri uyu murongo tugiye kureba abari bo ariko iri tangazo rizava ngo aho umuntu ageze agenda nahagarara full stop iri tangazo niritangazwa nta muntu uzongera gutera intambwe naho yaba nto ngo yigire imbere rizavuga ngo birarangiye nagumye akiranirwe uwanduye mu mutima nagumye yandure umukiranutsi nagumye akiranuke uwera nagumye yezwe iyo abantu basomera isomo bagira ngo rivuga abantu babiri rivuga abantu bane bategeranye kandi badasa kandi umuntu wese nubwo uyu munsi yashakisha umurongo uhagazeho muri aba bantu bane ntawubone umuntu wese azabona umuntu ahagaze inyuma muri aba bantu bane iri tangazo niritangazwa ngo marayika azaza abwire Yesu azamusanga ku ntebe y'imbabazi azamubwira turacyakora iki se kandi n'uyu munsi uracyasabira igiti kitera imbabazi ubu se ko abera bamaze kubarwa ko bamaze gushyirwaho ikimenyetso ibyo byawe Yesu uracyakora iki ngo Yesu azaguruka ku ntebe azamura amaboko avuga ijwi rirenga ati birarangiye ngaho ukiranirwa nagumye akiranirwe bizaba bidashoboka ko hari imbaraga ishobora gukura umuntu ku murongo w'ukiranirwa ngabo ukiranuka igihe Imana izaba yarahaye umuntu wese n'ubufasha izaba yaramugeneye ngo ave kuwo murongo bizaba bigaragaye ko byabaye imfabusa kongera guhingirwa ntacyo bizaba byaramumariye Imana izamubwira ngo ngaho ukiranirwa nagumye akiranirwe uwandiye mu mutima nagumye yandure umukiranutsi nagumye akiranuke yaba intambwe mu gusubira imbere yaba intambwe mu gusubira inyuma nta muntu uzaba akiranuka kuri uyu munsi bizaba bishoboka ko yakiranirwa uyu munsi abantu bashobora kuva mu gukira gukiranuka bagasubira mu gukiranirwa bashobora no kuva mu byaha mu gukiranirwa bakajya mu gukiranuka ariko igihe itangazo rizatangazwa rizahagarika icyo bita muvoma zose nta nyamaswa izongera kwasama ngo irye umuntu bizaba birangiye ubundi iri tangazo iyo ndisomye ubwenge bwanjye buhita bukora cyane bukorana imbaraga nyinshi iri tangazo niritangazwa nta muntu ukiranuka bizaba bishoboka ko yakiranirwa nk'uko umuntu afata igitabo cye akacyandikaho izina ngo bibe ikimenyetso cy'uko ari cye izina ry'Imana rizaba ryanditse mu ruhanga rw'abantu bayo kandi bizaba bidashoboka ko basubira inyuma ukundi mbese bazaba babaye ab'Imana ubwoko bwayo bwite reka mbasobanurire aba bantu uwo Bibiliya yita ukiranirwa ninde ni umuntu twebwe twita umupagani abenshi ntibagira idini mu bakiranirwa iyo batekereje ibyaha baranabikora mu yandi magambo ntabwo bashobora kubwira abantu bati mubireba nabi mutwita abakiranirwa ariko turi abakiranutsi rwose ni abanyabyaha batabigira impaka izina twebwe tubita abapagani Imana izaba yarakoze uko ishoboye yaramaze amanonko ikirinjije amarenga bizaba byarabaye nka bya bindi Yesu yavuze ngo abanzi banyu bazabubakaho uruzitiro kuko mutamenye igihe mwagenjeje mute mwagendererewe Imana izaba yaramugendereye mu byo areba yaramugendereye mu byo yumva bigoranye cyangwa byoroshye ntacyo byamumariye azaba akiri ku murongo wo gukiranirwa kandi azaba agomba kuguma ku uwo murongo by'iteka ryose wa kabiri umuntu ntera agahinda umuntu bita uwanduye mu mutima izina rye risobanura uwo ari we afite izina rya kabiri yitwa inyangamugayo ni umuntu udafite igikorwa ikibazo mu bikorwa harya ngo yitwa igenje gute
wanduye ikibazo afite ntagifite mu bikorwa agifite mu mutima iyo abantu bashatse inyangamugayo baramwemera maze bakamutora mu nshingano zose basanga zikwiriye mbese ni inyangamugayo ariko iyo Imana imugezeho ivuga amagambo yavugiye kwa Yesaya iravuga ngo namugaye iti kuko abantu bareba ubwiza bugaragara ariko Uwiteka areba he abo bantu banejejwe no kuba bemerwa n'abantu abo bantu batigeze bashakisha Imana imitima yabo abo bantu badafite ibimenyetso n'ibihamya by'inzira zabo baza bakwiriye kuguma ku murongo muri buri torero ryose abamo abantu bitwa abanduye mu mutima b'inyangamugayo ariko bafitanye ikibazo n'Imana abantu batasobanura inzira z'urugendo rwabo mbese babaye nk'abahinduye akarere bakava mu bapagani mu bakristo ariko abo bantu nshuti ibyiza bazaba barakoze n'ibintu byinshi bazaba baratanze bazabisoza nabi kuko bagize ngo hari ikimana ikeneye ni ibintu byiza icyo nababwira kuri aba bantu banduye mu mutima ni abantu batigeze bihana ngo babarirwe bakaba batashobora kubitangira ubuhamya abo bantu bazaba bafite ikibazo gikomeye kandi kizaba kitagifite igisubizo iri tangazo rivuga ngo ngaho wanduye mu mutima nagumye agenza ate yandure ubu birashoboka ko wanduye mu mutima yava ku uwo murongo mubi akajya ku murongo mwiza birashoboka ko ukiranirwa uwo ngo udatinya ibyaha ubikora yava ku murongo mubi akajya ku murongo mwiza ariko igitangazo rizatangazwa Yesu igihe cyo gusabira igiti kitera imbabazi kirangiye marayika avuze yuko byatinze bikomeye amubaza ati n'ubu uracyasaba imbabazi aba bantu bazaba bafite ingorane zikomeye kuko bizaba bidashoboka nasomye amagambo arambabaza mbigira itangazo rizatangazwa abantu hari ibintu biri bazakora bikomeye kimwe muri byo ngo bazasenga kugeza ubwo Yesu azifuza gusubira ku ntebe y'imbabazi ngo abakire ngo ariko hazaba harimo hacumba umwotsi kandi ngo hazumvikana ijwi rivuga ngo byaratinze bikomeye icyakora umuja w'Imana ngo igihe yabonaga umwotsi uri mucumba ngo yabonye Satani ahita yicara ku iyo ntebe abwira aba bantu ngo ngaho umutima wanyu nujye mu gitereko murababariwe ariko nshuti icyo gihe kizaba giteye ubwoba icyo gihe abantu bafite imitima yoroshye bazaba basazi abantu bazabona ibyo bagombaga gukora babona uburyo byari byoroshye ngo bazapfukama cyane bazashaka Imana babikuye ku mutima ngo ariko bazajya bumva muri ijwi rivuga ngo reka da ntibishoboka byaratinze iryo tangazo rero riteye ubwoba kandi iri tangazo nirimara gutangazwa umuntu wese azaba yakatiwe umugabane agomba guhagararamo nta muntu uzaba atanze uruhande rwe wenda reka mbasomera amagambo makeya avuga ibyo bintu ndimo mvuga mu gitabo cyitwa intambara ikomeye kuri page 430 cyane cyane muri iki ngiki turimo duha abantu nicyo narebye page yacyo neza haranditse ngo abamarayika bazaba banyuranamo bava mu ijuru abandi basubirayo marayika wari waratumwe mu isi azagaruka atangaze ko umurimo yari yarahawe awurangije ko ishungura riheruka ryamaze kugera ku isi maze abagaragaje ko ari indahemuka ku mabwiriza y'ijuru bose bashyizweho ikimenyetso cy'Imana nzima nuko Yesu arangiza umurimo wo gusabira abanyabyaha imbabazi mu buturo bwo mu ijuru azamura ibiganza bye avuga ijwi rirenga ati birarangiye maze abamarayika baziranenge bose barambika amakamba yabo hasi ubwo Yesu azatangaza mu magambo ati inkozi z'ibibi yose nigumye ikora ibibi n'uwanduye mu mutima agumye yandure naho intungane igumye ikora ibitunganye n'umuziranenge abe umuziranenge ubugingo cyangwa urupfu Kristo yarangije guhongerera ubwoko bwe maze akabezaho ibyaha byabo umubare w'abantu be wamaze kuzura ubwami ubutware no gukomera ku bwami bwose biri munsi y'ijuru biri hafi kwegurirwa abazaragwa agakiza kandi Yesu akaba umwami w'abami n'umutware w'abatware buri muntu azaba afite umuntu yahagarara inyuma muri aba bantu bane iyo umuntu arimo ashakisha umwanya wakawubura aba bantu babiri ndangije ukiranirwa n'uwanduye mu mutima baza bakwiriye gufatana gatoki ngo bajye ahantu habi hateye ubwoba kwavuga hari abandi babiri bitwa ukiranuka n'uwera ukiranuka ninde
ni umutambi ko hejuru Imana ishaka ko duhagararaho. Koko biratubwira muri Matayo igice cya gatanu ku murongo wa 48 ngo namwe mu mwe cyane cyangwa se mu ijoro agenza ate akiranutse. Uwo murongo Imana iduhamagarira guhagararaho, umuntu wese akaba asabwa kutangaho umugore we. Bundi mu by'agakiza nta muntu urinda undi, ahubwo umuntu akwiriye kwibuka yuko mu birori abasiganwa biruka bose, kandi bose bazi ko hazagororerwa umuntu umwe. Ubwo rero umuntu icyo aharanira ni uko yaba we. Aba bantu rero witwa ukiranuka ni abantu Imana yahamagaye, Imana barihana barababarirwa, ikindi barahinduka ngo babyarwe ubwa kabiri, bazaba ari ku murongo Imana yashakaga. Hari abandi ba kabiri bitwa abera. Ntabwo iri somo rivuga ngo uwera agumye yeri, ahubwo aravuga ngo uwera agumye yezwe. Usome muri Bibiliya zanyu. Ni umuntu umaze kwihana akababarirwa, Imana ikaba imaze kwemera, akaba yari agiye kujya ku murongo wo guhinduka, ariko utazabona igihe cyo guhinduka bitewe n'uko igihe kidahari. Yesu ahise agaruka. Ni nk'umuntu wamara kwihana akababarirwa akava mu mubiri, cyangwa akamara kwihana akababarirwa Yesu akagaruka. Ntabwo ubundi uyu muntu aba yera, ahubwo n'izina Imana imwihera. Imana mu bumana ntabwo ikiranuka ahubwo irera, ariko igihe Yesu yari ari mu isi yarakiranutse. Kuko byarashoboka ko gukiranirwa bishoboka, kandi gukiranuka byamusabaga kurwana intambara. Ariko Imana mu bumana itarambara umubiri, ntabwo ikiranuka ahubwo irera. Iyo umuntu abyawe n'Imana imuhereza izina ryayo, kandi ibimwifurije imico yayo. Urugero naba mbasobanurira uwera n'uru rukurikira nkunda gutanga kuri somo. Abantu bigisha muri primary, muri primary babita metere na metres, ariko ntabwo ubundi ari metere nemanisti, bafite amashuri atandatu. Ariko abo bantu babihera izina ryiza ngo bazakunda akazi kandi bazifuze kugera ku rwo rwego. Abigisha muri secondaire babita profeseri, batangiye kubita profeseri. Dufite abaprofeseri bane mu Rwanda, ubundi ntabwo bari ba profeseri, ahubwo babifuriza kuzaba profeseri, bakabihera izina ryiza babibutsa yuko bagomba kuzarikorera. Iyo umuntu amaze kubyarwa n'Imana, uwo muntu uba utari waba uwera, uba ufite rwose inenge mu mutima we, uwo amategeko y'Imana yasuzuma ntamwemere, uwo nguyo bamuhamagaye Yesu yitaba mu cyimbo cye, akavuga yuko bitewe n'uburyo yavuye mu byigomeke, ibyo agomba kubazwa byabazwa Yesu. Uwo muntu Imana imwihera izina ryayo, ariko ikamukundisha kuguma kwezwa ngo azagere ku kwera gukwiriye, ariko kwitwa gukiranuka, arirwo rwego twageraho turi mu isi. Nk'uko iryo somo nyine rivuga ngo namwe mwe cyane cyangwa se mu ijuru akiranuka, burya n'igihe Yesu yari mu isi yarakiranutse. Icyo nagira ngo mbabwire ni uko abo bantu babiri, umuntu wihaniye akababarirwa akaba atabonye uko yahinduka nk'uko byabaye ku gisambo ku musaraba, akaba atabonye uko yasubiza iby'abandi yibye ngo anasabe imbabazi abo yahemukiye, uwo muntu ubyawe n'Imana wagombaga kugumya kwezwa ariko utabonye uburyo bwo kubikora bitewe no kutabyanga, ahubwo bitewe n'uko isi naho igihe kigarukiye, azaba ari umwe mu bakwiriye kujya mu ijuru. Aba kabiri ni abantu bihanye bakababarirwa, igihe kigakomeza kikiyongera, maze bakagenda batera intambwe bezwa, bava mu gukiranirwa bajya mu gukiranuka, kandi Imana ikagenda ibaguranira ngo bahabwe imico bakwiriye kuba mu ijuru. Imana ibakuramo imirimo ya kamere banduriye kwa Satani, iyisimbuza imbuto z'umwuka. Iyo abantu barimo bashaka ibyo bintu by'imbuto z'umwuka batarigeze bumva igikorwa cyo kwihana no kubabarirwa mu mitima yabo, baba bameze nk'abantu baza kurwana Kanani ariko bari butahe mu Egiputa, cyangwa nk'abantu bubaka ikiziriko mu musenyi. Ni ukuvuga ngo ibyo bakora ntibishobora kuzuzura, ariko hari uko ibintu bikurikirana, kandi ibyo bintu byose ni ingenzi ku mutima w'umuntu wese muri twebwe. Icyo nagira ngo mvuge ni iki? Ni uko uyu munsi ntabwo haratangazwa itangazo ko birangiye, ariko uyu munsi ni uko Yesu arimo asabira igiti kitera imbabazi, akavuga ko igihe cyahawe cyari gihagije kuba cyareze nk'uko ibyanditswe bivuga, ariko ko n'uyu munsi kitarera. Ariko akabwira Imana ati hangane, nzakura umubwiriza muri Amerika, azahagara ku ruhimbi rw'i Remera, azavuga ibi n'ibi na biriya, aba bantu nzabakurira inkomyi baboneke. Ntawamenya bashobora kuzera, ariko igihe kizakomeza gutyo kugeza ubwo Marayika azavuga ati ubu se kandi uracyakora iki, uracyasabira se umunyabyaha imbabazi, ko abera se ubu bamaze kubarwa, ko umuntu wese yagize uruhande ahagararamo, ko bashyizweho ikimenyetso, uracyakora iki? Yesu azarambura amaboko avuge ko birangiye.
reka kuri aya manywa meza ayimana ibitanze umugisha dore ko umunsi wose ugira umugisha wawo ukagira n'ibibi byawo reka dushime imana yuko igifite imbabazi reka dushime yesu ko agisabira umuntu wese imbabazi kandi reka turishime imana yuko ibintu bitaragera ku iherezo ngo imana yongera abakizwa kandi igabanya barimbuka wongere umenye neza yuko ufite uruhare mu gakiza kawe ngo urwo ruhare rusohoze neza uzagira amaherezo meza mu bwami bw'imana reka mbikwifurize kuri aya manywa ngo nawe ubyifurize bigutere no kubiharanira maze njyewe namwe tuzagire umugisha igihe byose bizabihinduye bishya ndabibasabira nanjye nisabira izina rya yesu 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 izina rya yesu